Ndabasuhuje cyane, nitwa Disboy w'Abanyarwanda, intumwa y'Abanyamusanze ireberera inyungu cyangwa se abaturage bo mu karere ka Musanze, cyane cyane mu murenge wa Gashaki. Guys, ndakwibutsa kubanza gukanda subscribe, gukora share, comment, ni ibintu byiza cyane hano ku Rumuri TV 250. Abatuzi ku izina rya Disboy ntabwo bakidushidikanyaho kubera ibiganiro byiza turimo gukorera abaturage cyangwa se turimo kubavugira ibintu byiza cyane. Guys, reka tubasomere ibinyamakuru byiza cyangwa se ibyo ibinyamakuru birimo gutangaza. Guys, Minisitiri wa Minubumwe Deri Bizimana Jean Damascene yasabye Juno Kizigenza kureka izina Rutwitsi aja ayiyitira, yiyita ngo Rutwitsi muzi, kuko rifite amateka ababaje mu Rwanda. Guys, byari mu muco yabwiraga urubyiruko kureka gukoresha ijambo gutwika, kuko ari rimwe cyane. Ubu haribazwa niba indirimbo uyu muhanzi yaririmbye agashiramo Rutwitsi muzi niba zirakumirwa muri sosiyete nyarwanda. Byose birebe kuri Rumuri TV 250, Igihe com, Isaniro TV, Isaniro Empire. Ndakwibutsa gukanda subscribe niba wishimiye amakuru turimo kubagezaho hano ku Rumuri TV 250, ukande subscribe. Abatuzi nka Tizi Boy w'Abanyarwanda, intumwa ivugira Abanyamusanze ndetse umurenge wa Gashake kugira ngo utere imbere. Ndakwibutsa gukanda subscribe rero, ugakanda like, share, comment, ni ibintu byiza cyane. Mwari kumwe na Dizi Boy w'Abanyarwanda, ndabakunda cyane.